Alright, njangu wabibonye kwa tukwa manjimu zandirimbo ziza chane. Tukwa manjimu ganda ya limbuzi genga barikunge. Na Fik Fameka karimbo keza chane. Karimbo batanjia kugiango vambi. It's a brand new song coming from East Africa. Angare oduise tukwiji la njine mulikina music empire. Hahandi havibijishi mobija banyarugwanda. Changwa se ibija Afrika ndete nisi yose. Anganishe marijumu nyarugwanda. Umonuzi kina music. Angare lo kanguwe kwa mwuri deplay tukwa chiriye. Umgami kazi. Umwe mu bakobwa bamaze igihe muri muzika nyarwanda yitwa Butera Knowless amaze igihe kinini cyane niba umukunda ndashaka ubutumwa bwawe jya kuri social media za BTN TV reka banze bamukwereka ukuntu yambaye turahera kuri Shoe Game angandaza kureba inkweto yambaye ndaza kuzamuka sanwa yambaye ipantaro byenda gusa niyanje ugato yose ibyo kihenze cyane kurusha yanje arazamuka ngere yambare ishati nziza na mimbere ibingibi rero reka tuwanze tubikurikire dute tugaruka twihuta ku nkweto nziza Mana yanje inkweto araza kubivuga mu kanya gatoya ni mama oh reka tubanze turebe Jacobine ibi bintu uri kubibona ibi bintu urimo urabibona neza cyane eh ngira ngo abantu bamaze kubona inkweto rwiza shuge mama oh izi inkweto bazita gute se izi inkweto tu ni shiraho ka micro neza ubanze umbwire zimwete so ana imanze ni chari nkawe nzi na uri kwitegereza eh inkweto so Tous les sens, ya mon Dieu, je suis un peu comme ça. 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 Uko icyangwe yibwira ko afite si cyafite none naje gusanga abantu bakubwira ko ibintu byabo biri simple bisanzwe niba badunzemo bambaye neza cyane none se wambaye neza murakoze cyane karibu cyane wenda giye kuvuga ko ari nk'ubwa mbere uje muri no minsi ya covid ntago namambeshye nibyo byangira ngo irukano kera ari umukuru wanje nawe wari uri mu byishimo hano wabikoraga eh aha uyu munsi ariko navuga ko ari Friday uje kwitamo kwambara gutya byatewe n'iki icyambere uko bivuze nuko ari Friday aba rero Friday uroroshya usibye ko n'ubundi mu buzima bwanjye kenshi nkunda kwambara ama jeans n'ibiki ariko by'umwe ariko kwa gatanu woroshyamo Ubu woroheje ariko ibaze ariko rero reka mbaruhe abastari baje ari ibintu bakora ubu woroheje ngende umva mumetse noroheje yameze neza eh kuri ya makureri y'ubururu alaye none sumeze neza ariko meze neza kare karibu reka nongeye mbisubiremo reka wenda mbwire Jacobine ase nkubaza nk'ikintu kubera ko ndabona nawe afite ibyishimo byatari Wonde zone ho byari biriho blazer ari kumbaza ngo indirimbo ya mbere wigeze wumva igatuma ujye gushaka kumenya indirimbo za Knowless ni iyi akubwiye he ble komeza wambwiye indirimbo warurihe right eh warurihe reka twihere kuri iyo ndirimbo warurihe iyo yumvise muri iyi minsi ngewe niho nicyo cyatumye njya kureba Knowless aririmba ate nshaka indirimbo ziwe zirenze ariko warurihe yabaye nkifungura noneho bya bindi ntari naramenye iyo wumvise indirimbo yawe wari urihe kuri ubu ngubu cyangwa uyitekerezeho wumva ni icyo uyitekerezaho cyane aha nta nubwo mperuka kuyumva urumva ariko nyine iyo nyitekerejeho cyangwa se nyirebye hari ukuntu wireba nawe nyine ugahita ubona hari intambwe Donc haraho wavuye hari naho ugeze ariko naho nicyo gihe kuri warurihe haraho nari mvuye kure hari naho nari ngeze so warurihe rero yari itangiye iri nayisohoye mu gihe navuga ngo nayo maze kubona umurongo ngenderwaho donc maze kubona ngo ni iki kintu ngomba gukora n'uyu murongo nuko ngo bigomba kugenda umurongo ngenderwaho urukundo Knowless bagashaka kuvuga ko wenda papa or
mbese yarari he cyo gihe cyose wanyuzemo bakagira true story bakabigira true story ariko burya abahanzi mufite n'impamvu ari n'iyo aririmba ku bintu byabaye kuri ngiye cyaje Jacobin rero wenda njewe ntago narenganya abo bantu ya mufite public nini cyane kandi bibakurikiye ahubwo wenda reka tujye tudasubiye inyuma cyane tujye nyuma yaho uriya munsi usohora iyo ndirimbo ngira ngo wari muri Kina Music yego Right. Yinjira ryawe muri Kina Music rero ryaje gutumundi nonese. So ubundi buriya byaje gute Zizu. Zizu Al Pacino. Yarambwiye ngo wazagerageje ugakorana na Clement. Ukumva ukuntu bimeze nambwa Afrika bisanshye. Ati nyamara wakorana na Clement biki? Ndamubwira ko nta kibazo njye nawe nzamuhamagara wowe uzamwaka appointment nayigura uzambwire so aragenda nawe aramubwira ati se wazagerageje ugakorana donc yabimbwiye nawe aragenda arabimubwira arambwira ati uzamuzane twumve tu ama gahunda bwa mbere bampaye gahunda ndayica nabyibagiye kuko yari nk'uyu munsi ampa nk'umwe cy'umweru gitaha bigeranye nibagiwe hanyuma kumbe we yategereje gahunda ni gahunda amasara arenga akomeza arategereza musurira sizahamagara avuga ati ikintu koze nikibaho nta muntu wica gahunda ya Clement ikintu nkoreye uyaranje umuhamagare ugire gute bishyirike ndabwira se nago namuhamagara avuga ati anserereho cyane ufite so ama nimero ye ndamuhamagara imbabazi nyinshi abizi nyine burya gusemba bazinagara ikintu cyoroshye narasabye imbabazi koko ageze aravuga toke nasabye nk'igihe kingana gute nonese nabanze umwanya kuri telefone nshaka ibyo mbeshya ntukwa byinshi birangira byumvise narwaye hese mbizi rwanza naravuze ko narindi no mu bitaro rwose nta kuntu nari cyangwa muri bya bihe bitoroshye by'abakobwa nabyo ntabwo ndumva nabyo yubeshye ibintu byose urabiza munda hakuriye cyane urumva okay ndambwira arambabarira arambwira okay fine ati wowe yime ntabwo nshaka kuguha gahunda uzongera kwica fata gahunda yawe umbwira arambwira umunsi turayifata noneho ndagenda kabisa ndazinduka ngezeyo dukora indirimbo yitwa sinzakwibagirwa twari dusanzwe tuziranye twaranaririmbanye ariko hari igihe cyaciyemo ajya hanze ajya kwiga hanze hanyuma nyine nta nubwo ariko twari tuziranye twari muri korari imwe twarasuhuzanyaga n'ibiki ariko ntabwo twari inshuti cyane ako twari dusanzwe tuziranye so ubwo ngubwo rero dukora sinzakwibagirwa dukoze sinzakwibagirwa antuka imikorere uburyo nabonye twakoze uko banyakiriye ukuntu nabonye nyine n'abandi bakorana bari friendly cyane navuze ariko iyo uvuze bari friendly ubushatse kuvuga abandi donc icyo gihe nahuye na James yari arimo harimo Christopher akubwiye nibyo nase kuko kubazaho yigeze kuvuga ubukwe bwawe na James bityo muri rumaze ariko ya copinage entre vous byari mariage ariko uburyo umuntu avuze ngo umugore wundi you know ni generation wenda nshasha ibintu bisiga bibitandukanye umuntu aba afite girlfriend ngo ni uno mugore wanje so ntabwo nababwiye right usanze wewe ba James harimo na Derek ngira ngo harimo na Danny hari n'undi harimo abantu benshi no guhanze abatari abaririmbyi aba niba nabita ngo iki donc promoters aba bose aba bafeza parti ya Kina Music hana turaza gukenera umwanya w'ibintu byinshi nuko iminota ari mike reka twihute duhite turenga icyo gihe Kina Music ariko umbajije ikibazo kimwe icyo gihe ujya muri Kina Music uri kumva wagiye ubwa mbere wanabyibagiwe ntabwo ntekereza ko hari aho wibonaga cyane muri Kina Music bitewe nuko wari umeze hanyuma iyo urebye uyu munsi ukabona Kina Music niyo label mu Rwanda iri stable
nicyo gihe uko byari bimeze niko wabitekerezaga cyangwa nabo ngo birakurenga avuga ntago nigeze ntekereza ko Kina Music apart yo kuba wenda hari ukundi kundi umutware wawe uri wiyoboye ariko tuvuge nka Knowless nk'umuhanzi iyo uri muri rebel iyoboye mu gihugu iri stable uba wumva bimeze bite kirage wumvaga bimeze urumva iyo mushyize hamwe ibintu byose murabishobora kandi nta hantu mutagera ikintu cy'ambere nasanzemo kandi n'ubuki gihari ni nugu fighting akabisa ena ni hari harimo ikintu cyo kuvuga ngo turakora igishoboka cyose ariko abaririmbyi bacu abahanzi bacu batera imbere tukora ibishoboka byose kandi n'ubu niko bikimeze so iyo mushyize hamwe kandi mufite n'umutima ushaka muri indwanyu mwese niko navuga nta hantu mutagera ntago byanungwe rero kuko nicyo giye n'ubundi yari lebo ikomeye nibaza ko ahubwo ari nibyo amalebo byari bitaraza ariyo yari lebo ayandara ama studio niki so byanze bikunze rero noneho ikintu kibaye lebo kigomba kuba gifite abandi bagishyigikiye bari inyuma bapushinga kugira ngo icyo kintu gikomeze kigire imbaraga ntago byantunguye kuba nyine yarabaye successful which is good which is good right ngira ngo wenda kuri muzika navuga ko uyu munsi navuga ko ari wowe umaze migiye mu bakobwa ari abakobwa ba navuga ko bakoze muzike tugenda tubabura mpere kuri ba Miss Jojo Chanel mubona ari gukora bya bindi bya live music cyangwa se muziki wenda subira mu zabandi Knowless leka tureke muzike ho gatoya turaza kwigaruka wenda tuje kuri album yawe nshasha ugiye kwereka abanyarwanda cyangwa se waberetse nubwo tugitegereje ama video menshi gye nshaka ya navio niwe kuko navio love you kabisa all right Knowless uyu munsi ufite famille ndashaka kujya tuganire ku kintu cy'ukuntu abantu bumvise ngo Knowless yagize umubebe wa kabiri abantu bati ari kubundi Knowless yigeze atwita mama oh byagenze gute kujya ugahunda icemo nta muntu wabimenye cyenda yose ibyo byose ni mu mutwe twaraburaga ubwo ntimwabonaga ariko turi kumwe na inzo wakoranaga n'ama video cyane kabisa video wakoze ufite akabebe mu nda nyinshi nyigisha ari ama konsert yose nakoze za iwacu muzika ari ama ama launch ya Baikor na Neo ikintu cyose nakoze naye kumwe na Instagram All right, ngira ngo Knowless mwamubonye nanje ku bufatanye na Starboy Design ahangaha nkabandi kumwe na Knowless Hotel ni muri The Play kuri BTM TV ariko ikintu kimwe cyo kwishimira nuko Knowless uyu munsi agisohora ama album Knowless hari wenda gye cyo nabaza hari ibintu bibiri hari ikinyabupfura hari amafaranga niki waraga abana bawe ikinyabupfura n'amafaranga package irenze indi eh ari full package kinyabupfura ni full package actually amafaranga it's a biggest fully package ni ibintu nyine urukumva bijyana ariko se niki wabaha wowe nk'umubyeyi urumva ngiyewe yo aga ma kids urumva ngiye gupfa ndavuze blaze nje gusiga ababebe banje ndabasigira cash ndabasigira kinyabupfura choose one nabaraga ubupfura ko amafaranga baba yafite sobanura ako kantu uvuze ongera ugasubira ngo wabaraga nzajya kugenda bafite akantu Knowless ni nonaha ndi kuvuga iyo nagenda nonaha nta kibazo yego wabaraga ubupfura Wow. That's nice. Mubyeyi z'ubwenge, mubyeyi z'ubwenge kabisa. Jacobi. Umvise. Amafaranga twese ntago twavukiye mu mafaranga. Twaraburaye twagize gute ariko ubu ntago wenda. Knowless wigeze uburara? Ako Knowless wagiye reka kubeshya. Uracyabyibuka ryari? Bo ntago nandi bubibuka. Ya. Ibihe byabayeho. Ariko nta habutava ariko burya ubupfura nicyo kintu cya mbere cyakugezaho ushaka kugera cyagufasha nyine kuba umuntu nyamuntu ariko kugira amafaranga nta bupfura nta mutima naki ntacyo kumarira yaba mubabaye Knowless uri kuvuga nk'umuntu wigeze ugira izo ngero zose uzibona uyu munsi uraza abana ubupfura urabizi iki kofi bihari yicecekeye iyo umaze gukora muri album zawe eshanu hari ingero wigeze ugira ngo ubone umuntu nyine wateye imbere kubera ikinyabupfura
ukinyabupfura kijyana discipline nange nakuvugamo kubera yuko kugira ngo ukore ejo uzongera ukore bigikoreka gutyo gutyo nuko mu ntago ari amafaranga gusuba uinvestisa muri icyo gikorwa cyawe ni discipline discipline rero ijyana n'ikinyabupfu donc discipline ni kinyabupfura n'ubupfura muri rusange ya inzingero nyinshi ariko akuzi n'ubwenge chanole none nshaka gukomeza utera imbere njye mwifurije kuko burya iyo nole saza kuba ibyo bintu nyine yagwitaho ati erega nka blaze ndamuzi nta kinyabupfura nyine ibintu nk'ibyo agatanga urugero ku wundi ariko arwitanzeho burya kwitanga urugero ni intambwe nziza yo kwerekana fairness mu bantu Jacobine aravuze eh nange ngiye kubaza kuri album nubwo bavuze ngo turazigarukaho mbere nyuma ariko ndabaza kuri album twinjire kuri album nshyashya turi kwishimira ni umwana wa Knowless actually ni umuzingo wa gatatu ngomba kuvuga kuri Knowless kuri famiye yiwe ngenda bafana ikintu cya mbere nshobora kuvuga ngo ni umufana none nahise manika twe turi mu kiganiro tubona inkuru yuko umaze igihe warabye nambwira no way byari bona abahanzi hari akantu hari igihe nyine bitoroha guhisha abantu ukuri cyangwa se ikintu uri ufite ariko ngiye byaranejeje just abantu bamenye ibyo mwe mushaka ko bamenya nicyo ndi bavuga kuri family ikindi kibazo mba mfite ndibaza nka Kina Music yo mubana mu nzi imwe wenda muri bukora indirimbo uri bwandike bitwari duhe nk'aga session kariho wenda wagize igitekerezo cy'indirimbo agatse uyu munsi rwose ntago turi bukore cyangwa tugende nawe utari muri mode bimeze bite abantu muba muri kumwe mu rugo wamuziranye ugaburi gahunda za buri munsi hanyuma iyo bigeze mu muziki bimeze reka mubwire iyo bigeze mu muziki muri studio mu kazi tuba abantu babiri batandukanye cyane bibari rana bose n'umukoresha uko biba bimeze bari sérieux ariko nabo apana bafitanye wenda ubushuti runaka aba hari nta kintu waza witwaza ngo hari ahantu duhurira mu nzu cyangwa hari iki bari mu kazi biba nta rwitwazo na rukeye igomba kuzana biratandukanye cyane ukaba uri nko muri studio umwana bikaba ngombwa ko agukenera ubigenza ute turi yaraje bafite chat care ya danje all right reka tugende wenda tuve kuri family cyane ariko turi kumwe na Knowless muri the play reka nkomeze nkwibutsa ahangaha ikindi nuko navuga ko afite album nshyashya iyi album ni album kabisa iriho indirimbo 11 bivugwa ko ari nazo nziza navuga ko zilidinze uno mugi harimo East Africa harimo abagande harimo umuntu bita Navio harimo Mike Benda ahangaha nkubwire ko hari abantu benshi bakoze muzika ariko batakoze ikindi gukora indirimbo muri lockdown cyangwa se muri covid navuga ko bigoye uyikoranye n'umunyamahanga Knowless tujye ku nzora nje actually je naweze mvuga nginzora bavuga inzora bishaka kuvuga iki Knowless inzora bivuga full moon cyangwa se ukwezi kuzura ni ninjoro naraye nkubonye ya ninjoro nakubonye inzora ejo naweze nivugira ngo inzora alright Knowless reka tuvuge kuri album yawe twihuta cyane album witeguye igihe kingana gute hari igihe wamaze nyine utekereza kuba wayereka abanyarwanda ariko se bimaze igihe kingana gute kugira ngo ubereke nyine hano album yawe itwa inzora nayitekereje kuva kera cyane iyo umaze gukora album utekereza indi zakurikiraho bivuga ngo kuva kuri album ya kane nahise ntekereza ku ya gatanu ariko by'umwihariko natangiye kuyikoraho mu ntangiriro z'ibihumbi 2020 cyangwa mu mpera za 2019 urumva rero ni igihe gishize kinini umwaka urenga tukiri kuri iyo album ndaza gukenera kumenya ari ibibazo byinshi numva mfite ariko kujya kubitondekanya ndumva nyine bikiri byinshi ariko uri umwe mu bahanzikazi babayeho mu gihe cyo crunching amalbum mu buryo bwaguye hatariho covid wararonshinze inshuro nyinshi hanyuma ugerwaho n'iki cyorezo n'ubundi nanone urakomeza urarunshinga ubona itandukaniro ari irihe cyangwa se ubona
ari iki cyatumye ukomeza gukora kuko ari benshi barunchingaga ariko ubu ngubu bavuga ati turi mu bya covid ubu ngubu ahubwo na benshi byananiye yego byananiye n'icyo nashakaga kuvuga wowe wasanze ari miziye mbogamizi ibyoroshye nibiye kugira ngo nabandi nacyoroshye birakomeye kabisa birakomeye turi mu bihe bibi urumva muri uriya mwaka hagiye haza mama amaguma mu rugo menshi mu bihe bitandukanye yikuma mu rugo irenze imwe kukubwira kuko album ntabwo yakozweho n'umuntu umwe ntabwo ari Clement yakozweho gusa hari abacuranzemo benshi hari na producers n'ubundi kukubwira umuntu rero ngo aze nyine akore kuri icyo kintu acurange agire ntabwo ari ibintu byari byoroshye hanyuma n'ubushobozi album itwara imbaraga n'ubushobozi amafaranga kandi amafaranga nyine usohora ariko utayinjiza nta nabwo ntago ari ikintu cyoroshye so ntago byari byoroshye bitwara imbaraga nyinshi gusa navuga yuko situation yose iyo yigezemo ushaka uburyo yitwaramo twari tumenyereye ku launchinga ibitaramo bikaba wenda ukagira icyo winjiza ariko ubu ngubu ni biratandukanye ariko byose nyine ubijyamo nyine ubwo niba ari ukwigiye kimeze niba ari cyo gihe tugezemo ubwo nyine tugomba kubyakira tugashaka kuko tunyura muri iyi situation nta gipfuye cyane ya byose nta kibazo ya nibyo kabisa birumvikana ahubwo ngiye wenda narindi kwibaza guhitamo abantu baza kuri album navuga ko ari bimwe mu bintu bisa nkaho amahitamo abagoye abanzi beza ni benshi uyu munsi sinabonyemo Blues Melody nago nabonyemo Bulldog ari abantu mwatangiranye sinabonyemo Jay Polly sinabonyemo ni benshi nakavuze amahitamo yawe yo kuba bavuga ngo nje gushiramo navio kuva mu Bugande nshiremo Wake Benda nashizemo Bulldog nshiremo Platini nashizemo wenda wundi mustar w'Ikigali dore ko tuzige dufite benshi byagenze gute amahitamo yawe yo kubashyira kuri album bari abantu bose amahitamo na abahanzi nkunda kandi bihangano byabo urebye neza hari ikintu wenda uretse navio ukora hip hop ariko hari ikintu indirimbo zabo zihuriyeho nubwo okay reka mfate mu rugero nka Social Mula na Wake Benda nubwo ba mu bihugu bitandukanye ariko umvise indirimbo zabo hari ya myandikire melody Wake Benda akora indirimbo zitandukanye n'izisanzwe hari donc abanyarwanda dukunda ibintu bikora ku mutima uririmba ukagira gute ariko unakorwaho amaranga mutima indirimbo ze nuko rero zimeze na Social Mula nuko nguko amagambo melodi y'indirimbo ze urayumva kumva imoze ku mutima so nabahanzi rero nkunda hanyuma none twarakoraga indirimbo ukuntu byagenze yagera hagati ukavuga ariko iyi ndirimbo ubu yajya yafitinga mundi ninde wajyamo wenda nkavuga umuhanzi runaka nawe ukavuga undi kuko ntago nabaga ndi ngenyine na Clement hari abandi benshi tuko uwo duhuriyeho turi benshi ubwo nyine tukavugana uwo bari abantu bose rero ni abantu twagiye duhurira channel wanza Sheri nawe ajya kuganza kabisa wanza Sheri ajya kuganza akakubwira ati ibi bintu urahitamo uyo oya ntago ajya guhitiramo nta wumvage nk'akantu nkiyikora twese twari muri studio turi nk'abana twese twahurije kuri social avuga indirimbo ijyanye na social irandirimbo yasohotse nka ryari Knowless yasohotse nka ryari ugereranyije nyine amen production yayo social ashyizemo verse ni ryari ntabwo mbyibuka neza ariko ni nko mu sinzi nko mu kwa mbere kuri mwaka uzi ko inalbum imaze igihe byatari nuko ngo amata yagiye asohoka nyuma ziriya zose zagiye ziza nyuma wari warabitse album uyifite gutyo uvuga uti ebana nzibaruka umuzingo wa gatanu ntabwo ikora umunsi umwe kugira ngo tujye kwemeza ziriya ndirimbo 11 hari izindi nka 30 zasigaye muri studio
Nukufuga, iyo ugiye gukora album ntago ukora indirimbo 11 imwe kabiri gutyo gutyo. Ukora indirimbo nka 30. Hanyuma ugahitamo izikwiranye. Ubu Knowless afite ibindi bi album bibitse. Abantu nako baba babyumva. Knowless. All right, wenda ngira ngo iminota irimo iranagenda ariko hari nubwo turi bugusabe nyine kugira icyo ubwira abanyarwanda nubwo umwanya tukiwufiteho gatoya ahubwo nashikaga kukubaza wenda twihuta cyane. Jacobine, ari kintu ufite kuri album? Ari kintu ngifite kuri album. Right, mubaze kuri album. Right, mubaze kuri album. Ikibazo ndi busorezeho kuri album. Album yatangiye kugurishwa kuri social media platforms. Ubu ngubu kwinjiza amafaranga bigeze gute bihagaze gute abanyarwanda turi kubyumva cyangwa aracyakene ubundi bukangurambaga kugira ngo n'abatarabikangukira tujye kuzishaka tuzishyure. Ya haracyari urugendo ariko gahoro gahoro bigenda bigerwaho ni gahoro ariko haracyari urugendo kamwe kuko biragoye yuko umuntu agenda reka tuvuge kuri Amazon cyangwa se kuri sinza hari hose ama stores acuruza umuziki wenda nagera ko kuvuga ngo wishyure abikore ariko gahoro gahoro bigenda ni process ni na ni gihe wenda bizagira bizagerwaho abantu mwe twishyuye ari nangombe yego kunda abantu mu magambo no reka se nkubaza Aline ho gatoya Aline nanamina ahenda nje kuvuga urumva yo urumva nandi monde bahano comments abantu benshi bari kwibaza kuri Aline comments zenyine na Knowless Knowless hari ndirimbo mwasohoye na kuri no inzola nyine album mwasohoye na Aline guhitamo ko Aline mukorana iriya ndirimbo hari Israel Mbonyi hari abantu benshi bakora gospel hari Tonzi you know Tonzi yavuye muri Apas ese wahise Aline Gahongayire gute Aline ni umuntu uburi hafi cyane mu kuburyo nyine kubitarindira kumuhitamo ni nkaho donc ari mu muryango nawe rero ukoze gospel bavuga ijya kurisha ihera munsi y'urugo ntago naba ndi gukorera gospel ndi kumwe na Aline ngo ibitekerezo binjyana ahandi na Aline tugomba guhita dukorana nuko ngubwo byagenze nuko byagenze atuka abantu bibazaga ko wenda neze ntindirimbo yarahitinze you know twakoze indirimbo mu 2015 ya gospel ariko turekora dukora video ntabwo nzi ukuntu byagenze ngo nisohoke ninde wari ukoze video Medi Saleh ubu ari araba director n'aba producer yibutse nahoraga mbye bamwibye computer ngira ngo yo so abura footage yari yafashe izo zose bitunanira kongera kukisha indirimbo iragenda ari aba producer muri no minsi navuga ko barimo bakora navuga ko ari nka nabi project ukayikora uyu munsi ukamara amezi atandatu utarayibona kandi producer muri kubonana wa audio director muri kubonana ni byinshi dufite ibintu byinshi bitandukanye nangize ngo nibyo media bakoze ariko amahirwe nuko yibwe deka rero noneho dusoze album uyu munsi turi kumwe na Knowless Butera hari ndirimbo mwigeze gukora na Tom Close ngira ngo hari ndirimbo ijyanye n'ubundi n'ibintu ndibuka ko hari harimo ibintu bya mwari mu mwambaye igisirikare Knowless harimo ibibunda bya danje ibiki right yes ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi ni umunsi wo kwibohora navuga ko ari umunsi ugize icyo uvuze mu buzima bwanjye bwawe ndetse n'ubw'abanyarwanda muri rusange Knowless uraduteganyiriza iki hari ikintu gishyashya cyangwa ntacyo kuko twahoze tubibona cyangwa tuzakina ya indi maze imyaka nyine icyo igihe rega ntago ari ngombwa ngo mu indirimbo mwashyiramo ifite ubutumwa bwiza yose yagufasha kwibohora yari yose ntagari yariyo yose yakubohora ubutumwa bwiza yego yagufasha kubohoka bon ibyo nteganya byose ahanini bikubiye kuri inzora kandi byanze bikunze nziko hariho nk'indirimbo wakumva nyine
zikaba zakubohora ariko by'umwe n'ubundi atari ibyo ngibyo ni nkureka ifite ikivuze uretse n'izo ngizo nyine tuzakora n'izindi cyangwa hari izindi ariko kugeza ubu inzora iri mu byiciro byose eta waba urimo yose mood waba urimo hari indirimbo yagufasha kujya muri iyo mood kabisa uriya munsi uvuze iki kuri Knowless Butera uvuze ikintu gikomeye cyane ntago ari ngiye gusa ni ku banyarwanda bose uvuze yuko twaciye imigozi yari tuboshye ubu ngubu umunyarwanda ari free nta rwitwazo numwe dufite rwo kuvuga ngo ntiwateye imbere kubera yuko wahuye na politike mbi bakubujije kugira gute ntago wavuga wenda ngo wangiwe kwiga kubera yuko bahisemo abanaba cyangwa iki nta rwitwazo dufite icyo nikivuze n'umunsi wo kwishimira ariko una wanagutera pressure somehow kuko wakwibaza uti niba ikintu cyose nyemerewe nta rwitwazo na rumwe mfite ngeze hehe you know so uvuze ibintu byinshi rero kuri jewe urasobanutse kabisa all right Knowless Jacobine ntaguciye wenda cyangwa se ntakubujije kuba avuga hari icyo navuga ko wenda nawe ushobora kuba ufite kuri uno munsi kubaza Knowless kuko ahanini navuga ko tugeze ku mwisho cyangwa se turi ku mwamba nyine wa show ariko se na kintu wabaza Butera kugira ngo njye kuri social media gato ya ikibazo ahubwo ni inyunganizi icyo asaba abanyarwanda yatumbwiye ko bikiri inyuma ariko se abanyarwanda turasabwa iki kugira ngo iyo album tuyigure cyangwa se tuyibone hari abashobora kuba batazi n'uko imeze akaba yumva tuvuga inzora bimeze bite ashobora kuyikura he ashobora kuyisanga he yayigurira he ibintu nk'ibyo abanyarwanda ndabanza kubashimira kuko bambaye hafi imyaka icumi yose ishize ndabakunda cyane iyi album yitwa Inzora ni album yanjye ya gatanu cyashya ndayibatuye kuko bambereye kabisa bambereye baramurikiye mu rugendo rwanjye hanyuma indirimbo zose ziri kuri album ziri ahantu hose bajya bakura umuziki ahantu hose haba kuri YouTube niba ariho ujya usanga imiziki haba njye niho njya nyikura zirahari rwose wandikemo Inzora urahita ubona liste hanyuma haba kuri audio mark ukoresha boomplay urasanga Inzora haba kuri ahantu hose hose bayumve nzi ko izabashimisha kandi ndabakunda cyane hari video mfite nshyashya ya Asante nayo ndayibatuye bayirebe kuri YouTube nigiye kubashimisha n'ubundi ibashimishe n'izindi ziraje amavideo ya ziriya ndirimbo yandi agiye gusohoka nayo Knowless wakoze video za ziri album hafi ya zose nzabona navyo cyane nzabona Wakibenda which is nice right reka dushimire abantu bose twari turi kumwe yari Knowless Butera Knowless mu bakobwa bakoze umuziki kuva kera navuga ko yabikoze muri komeza arazamuka dore ko yababwiye ngo uwo ndi we yari indi album mu zo yasohoye ariko nyuma yaje noneho kubabwira ngo njye navugaga ngo inzoha ntabwo nari nakamenya neza ko ari inzora ni ukwezi kuzuye reka mbashimire rero mwese twabanye muri The Play kuri Kian TV yari Blaze the radio guy alongside my sister yitwa Jacobine ahangaha ndi kumwe na Trezor ndetse n'umuntu umwe bita Clovis ndetse na Pasi reka nshimire Jeff ku buhanga bw'ibyuma nshimire abantu bose twabanye ahantu hose wari urudukurikiye God bless you reka mbabwire ngo Blaze up.